asenga Imana sengera gahunda zose zigiye kubera hano kugira ngo Imana izizime. Imana nziza, Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa ibihe byose. Iki gitondo turagushimye, turaguhimbaje ko wongeye kutugirira neza, tukongera kubona igitondo. Nubwo imitima yacu muri iki gitondo itanezerewe kubwo uwacu udukuwemo, ariko tuzi neza ko kuba Kristo kubizera bose hari aho tusiganirwa, hari aho tumaranira kugira ngo tuzaze kwakira ubugingo wadusezeranije. Rero niyo mpamvu turi aha ngaha muri iki gitondo tuje gusabira iwacu tuvuyemo. Niyo mpamvu tugusabye kugira ngo gahunda zose zigiye kubera aha ngaha, abandi n'umuyobozi wa gahunda, ese umuntu wese uragira icyo avugira imbere yawe muri uyu mwanya, ukomeze kubana natwe. Ihumure rituruka kuri wowe rigere ku muryango wagize ibyago, kandi n'inshuti n'abavandimwe, ihumure ryawe natwe rikomeze kutugeraho. Urakoze rero, niwe duhaye ikaze kugira ngo uzubane natwe. Ibindi byose byaturogoya tubikujeho gusenga mu izina rya Yesu. Niwe duhaye ikaze, ubuntu bwawe bukomeze kudutwikira muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Bashaka kubikoze. Mana ibahe umugisha.